imyaka cumi n'ibirarwaye asanga Yesu mu kivunge cy'abantu amuturuka inyuma mukora kuncunda yibwiraga ko nakora kumwenda gusarakira ariko ya rafite kwizera gutangaje kwizera kuwa mugore kuratangaje yizeye ko Yesu umuganga ukomeye mwizera umaramaje arakwakira itama Yesu n'umuganga ukomeye Izere ko Yesu umuganga ukomeye mwizera umaramaje arakwakira itama Yesu n'umuganga ukomeye Yesu yabajije umukoze w'abigishwa be baramusubiza Bati mururu funge rw'abantu bose wamenye ugukoze uko bose babyigana yagize ubwoba ahinda umushyitsi ku byakorewe Yesu aramubwira ati mwana wanjye urakize kwizera kuwa mugore kuratangaje Yizeye ko Yesu ari umuganga ukomeye mwizera umaramaje arakwakira itama Yesu n'umuganga ukomeye Yizeye ko uwo mugore kuratangaje Yizeye ko Yesu ari umuganga ukomeye mwizera umaramaje arakwakira Itama Yesu n'umuganga ukomeye Mugenzi wanjye gukora kuri Yesu bifite umumaro Ujye mwizera kuko atanga amahoro Ntugatinye kumuturi ibibazo ufite Mami wawe wamanitswe agira ngo agucungure mwegere nawe Yesu urimubo yapfiriye kwizera kuwa mugore kuratangaje yizeye ko Yesu ari umuganga ukomeye mwizera umaramaje arakwakira Itama Yesu n'umuganga ukomeye Yizeye ko uwo mugore kuratangaje Yizeye ko Yesu ari umuganga ukomeye mwizera umaramaje arakwakira Itama Yesu n'umuganga ukomeye